So ntabwo byo byakeka? Ntabwo byakeka, ntugusha nk'ibyo mu nkono. Bishizemo ubwo ibyo birahiye, siko mbona bidahiyera. Birahiye. Fataho turi. Ah. Katuri jya turi. Jya turemwa uyu ko ari gufataho mu nkono ya inkono yawe, ko ari kwitahura utagizera. Katurebera. Biryoha bisangiwe. Ibyo turabisangira. Zanaho kimwe ture, zana ture. Katuriye. Twahiye, twahiye mwana. Uzi ko cyahiye niko mwana. Turahiye. Turaryoshye. Vuga nuko tubyihutishije birashaga bikisenyura. Guhisha bigakora iki? Bikisenyura. Amba. Ntihagire ikibakanga. Kuca. Urabona we. Ye. Mu njumbure cyangwa? Nko mw'iki gitabire ni uko hano ntabonaho nk'ibimonde. Ye. Aha warangiza gutoga? Warangiza gutoga ugacukura nk'uca uca. Ushaka gukora icyo? Ushaka gukora amanonko aha, ugashaka ibuye ugashiraho. Ibuye ribaga ari iry'iki? Ibuye mbese rimeze nk'iri, rimeze nk'iri. Wasasa warangiza ukaritambika hano aha. Warangiza ugafata nk'ibi binombe. Ibinombe byumye. Haba n'ibibisi nk'ubu. N'ibibisisi. Ibibisi turabicanaga nabyo bigagira. Bigatukura. Nk'ubu ugatonda, ugatonda, ugatonda. Mbese kantondesha amabuye ubwo ndi gukora vuba. Gatonda. Uri kubaka runonko. Ugatonda. Inkwi ukaja guca. Reka se utayisenyura. Ah, ukaba urayirangije Ukaba runonko. urarangije. Ubwo aho naho iki? Ugatandika ugacanira hano, umuriro guragira gurarenga guraza hano. Gurotse ibiki? Mwanzaniraho ibiharaharo. Ibiharaharo babizana. Babana nyine kandahure hariya. Ugiye no kurahura umuriro. Tukareba uwacanye. Wacanye umuriro. K'uyu nguyu. Ukarahura. Tukarahura. Sura ukureba sigura uko unyuramo. Yeah. Wese uba gushaka ngo gunyuremo. Ubwo ikigendererwa ari iki? Gunyuremo bino bigasha bikamara gusa umutuku. Bigasha nyine bigasa umutuku, sura ukureba ubwo nzanira igikenyeri kimwe mwa. Bakuzanira igikenyeri. Umuriro gw'abalisati gurara. Ai. Rujonka arayicanye. Harya bagwitaga ndemwa. Bwitegereze. Runonka arayicanye mwene ntuza. Ah. Uri kwitegereza. None iyo ibinombe bimaze gusha, Tugafata bya bindi byo byatakuye, tugakuramo ibikara byose. Bikuremo ture. Mbese ugakuramo ibikara, ntuca byose n'ingwe, ugataba. Ugakuramo inkekwe. Inkekwe. Ugataba. Ayo batabaga gute? Ubu se wakuyemo ibi, ugafata nk'ubu kugira rino buye ritatwotsa, tugafata igiti tugakora uca, tukabikubita bigasenyuka. Ubwo harimo ibi washizemo, ariko ibyo gukora iki? Ibyo kotsa. Ibyo kotsa. Si ukamenaguraho ibyo binombe byahiye byatukuye? Maze nuko ubwo nuko bigasha gute kandi? Twe tukaja gukina nkuko muri rusange turi gukina agapira, twahenga twenda gutaha tukaza kubitabura byahiye. Ibi nuko none hari isi, hari ibyo mwatabye se? Twabita. Mutabure turebe ukuntu biba bimeze. Nuko turebe koko niba biba byahiye, nuko murye, nuko turye turebe ukuntu biraba bimeze. So wowe aho ngaho niho watabye se? Inshaha niho natabye. Si ubwo ibyo byahiye, kuko ukoresha intoki ntawurasha? Intoki si kandi nshe nasha si twabimenyereye. Byahiye si nangwa byapfubye? Byahiye. Iwe. Waba habe. Tureba so ntabwo byo byakeka? Ntabwo byakeka, ntugusha nk'ibyo mu nkono. Ubwo ibi muba mwabitoze? Ibi tubaga twabitoza aho hose, ubwo musoza inyuma ni n'ugw'iwacu. Ariko muba mwabitoze mu kwanyu se? Mu kwacu nta twibaga twe. Bishizemo. Bishizemo. Ubwo ibyo birahiye siko mbona bidahiyera? Birahiye. Fataho ture. Ibi ntabihiye. Oya, wowe vuna ryo. Kature. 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 Kature mwa. Uyu ko ari gufataho mu nkono ya inkono yawe kari kwitahura utagizera. Katurebera. Biryoha bisangiwe. Ibyo turabisangira. Zanaho kimwe ture. Zana ture. Katuriye. Gahiye. Gahiye mwa. Uzi ko cyahiye? Niko mwa. Kirahiye. Kiraryoshye. Vuga nuko tubyihutishije birashaga bikisenyura. Gushya bigakora iki? Bikisenyura. Amba. Mana. So mutamugira ngo Hekenye ture. Hekenye ture. Amafu. Ni amakira. Ni amakira. Nyaga n'amafu. Ewe. Ndakurahiye. Biraryoshe sha. None se ibingibi wabibwiwe n'iki? Kubireba ku bandi bashumba, nanje nkomosha kuragira. Nanje babandi bakuru bansumba bakabikora, nanje nkabigana. Nkiri mutoya, none nje nanje aba ni abana ndabasumba, nanje nkabiberekereza nyine. Aba ngaba. Abo bana none nawe ndi kureba ntumwa. Ubwo namwe murabizira. Dore isabo, dore ni ngisi bazitabye. Nizabo. Dore ni ngisi ngizi. Uriya we siko yacanye umuriro. Uriya we yacomye, mbese yacomye rurimbe kubera abandi bamutanze kugira dutahe ibye bihiye, nawe tutamutino wenyine. Uzi ko hari ibyo mwa? Super urarenze. None mwana kugira ngo uravira amahose. Turarya intuza inkono yawe. Ubona kuviramo aho ngahora. Ako ni agaki. Aka ni aka 2, aka ni urwasanyi ni bati. Basi. Iyi ni Ubwo rero yasi. None hariya ubwo ikijumba cakwatse, ubwo nawe nyine. Tubaga twazanye amazi vuga ugu munsi ni uko tuje dukererewe mu iki gihe c'izuba. Barahembye n'amazi. Uzi ko ari byo mwa? Nibyo. Uri sitade ndagaswigigire. Eh. Aba ubwo bitatu ntubirongese? Ndabyirongera. Akajumba kamwe. Nta kibazo. Ni iki mbese, ni iki washyira? Ni ibi twe turaryaga. Iyi nta kibazo. Si uko? None ikintu cyo bita tourism murakizi? Tourism. Jori ni uwera. Tourism ni ubwo gukora ku radiyo, ni ubwo gukora mu mashyamba. None tourism Tourism and Kwa kundi. hotel management. Ibyo urabyumvaga? None rero urabona nk'ubu twe twibereye mu byacu, turi kuzamuka imisozi. None nk'ibyo mwaye muri gukora, ubu turiye ku ntuza, ku nkono yanyu, ibindi tubasigiye ku gasente. Iyo niyo tourism rero. Sibonaga iriya kwa Kora muzehe ibintu. Peter hano bagiraga umwanda. Kwa Peter hano turahazi. Ah, sibonaga bazi ko baje kubaje. Ni aka kanya bariyo. Baje kureba umwanya. Aha. Naho ni tourism. Ubwo bakaza bakabireba, bakabasigira ku sente. Ne twe ntituzisize, ni kuko bibaga. No kwa muzehe. Yari ari gusinzira. Siko. Aragenda turamunuye. Sawa, none urakoze cyane, ariko bakwitaga nde? Nje nitwa Nizeyimana Jerome. Mu myaka angahe? Nje ngeze P6. Ubifashikaga neza? Kandi uzihangane wige. Uzaba umuvugo mbwa w'imena. Kuri ubu no gusobanura ibintu neza. Arenze da. Urakoze. Sawa sawa. Tuzagaruke cyangwa tuzigumire? Muzagaruke. Ahubwo nari mvuye kushura aka kanya, nceneye nakesheje kwa mukaga dusubiragayo. Niyo nari mpfuye. Aho ni neza. Sawa, murakoze. Sawa, niba ugeze mu rugo uzabye ngo wabonye igitabo.